Guys, ibi bintu wowe wabimenye se? Njye ibi bintu ndanabibonye ngeramo ubwoba. Guys, ibi bintu njye binanteye n'ubwoba. Papa, banza wicara aho ngaho, mbanze nkubwire iby'iyi nkuru. Banza wicara aho ngaho uca akabogi nkubaririze inkuru, wallahi. So rero ni inkuru irimo iravuga yuko ngo Kainerugaba ari ukuntu ngo nawe yabaye yikoresheje izi mbuga n'icyo barabajira, arabarabura. Papa, arabarabura. Banza wumve iby'ino nkuru. So rero ni umugaba mukuru w'ingabo za Uganda wo bita General Muhoozi Kainerugaba yongeye kwigaragaza ku mbuga nkoranyambaga. Rero yanditse ubutumwa bwateye urujijo, aho yahaye gasopo abantu bakunze kwibasira Mutesi Jolly, agaragaza ko ntawemerewe kuvuga uyu mukobwa. Mbega inkuru! Papa, wowe komeza wicare, wicare nkwibwirire inkuru. So rero ni ubutumwa General Muhoozi Kainerugaba yanyujije ku rubuga rwe rwa X. Yavuze ko nta muntu n'umwe ukwiye kwibasira Mutesi Jolly, kuko kuri we ngo ari umukobwa wihariye, ahamya ko kumuvugaho ari nko kumuvuga we. Rero yagize ati: "Kuvuga kuri Mutesi Jolly birabujijwe." Yewe wese ashyiraho attention, avuga ati birabujijwe, ngo biba bisa nko kuvuga kuri Kainerugaba we nyawe. Ngo mu rwego rwo kwereka urukundo amufitiye, yagiye anagereranya uyu mukobwa n'ibindi byamamare ku isi bikomeye by'abakobwa, harimo ngo yavuze nka Beyonce yamentioninze ndetse na Knowless wo mu Rwanda. Umwe mu bahanzi ngo bakomeye ku isi atigeze agereranya, cyangwa se mu bahanzi navuga ngo we yagiye yemera nk'umuhanzi wa danger, we yavuze yuko ngo ari Beyonce. Ntiyakwigereranya nawe, ngo ni mwiza uri kuvuga ku mugore wanjye. Buriya ngo byuza Beyonce wamuvuze ntaribe, ariko abandi mwese ngo mwege muceceke, muceceke, ngo muri kuvuga iby'imbwa. Ngo we yavuze ati njyewe ntabwo umuntu nshaka ko yongera kuvuga kuri Mutesi Jolly kubera ko ngo ni umugore we. So rero ni inkuru yakomeje avuga ati si byo gusa, kuko Muhoozi yanatangaje ko umwaka utaha azaza mu Rwanda kumureba no kumutwara, ndetse akongeraho ko icyo gikorwa kizaba ari nk'ubukwe buzahuza u Rwanda na Uganda. Yego, ati umwaka utaha ndaza mu Rwanda gufata umugore wanjye. Ngo ntabwo nshaka ibihuha cyangwa inkuru zidafite ishingiro, niwe kandi ngo nzamurongora. Ngo mu butumwa bundi yanditse yongeye kwihanangiriza abantu bose bagerageza kuvuga nabi kuri Mutesi Jolly, agira ati mwitonde mwa bana mwe, mwitonde. Muri kuvuga ku mugore wanjye, nanjye naza nabereka ibintu nabakorera bitari iby'imbwa. Mwebwe muri kuvuga ibintu by'imbwa. Uwo ni Muhoozi. Njye nyifollowingira, ibindi byo turaba duhuza. Njye nyifollowingira, ubundi umbwire ukuntu wakiri ino nkuru aho muri comment, ubundi nanjye njye nkomeza kuku updatinga ibitari iby'imbwa sha. Guys, uretse gatoya, papa, uretse gatoya nze guhereke, uretse gatoya nze guhereka ibitari iby'imbwa ngaha noneho, mana yanjye. So turabizi neza, bano bantu ni abantu bazwi cyane, cyangwa se bano basanga ubutaka bo muri South Africa, ni abasanga ubutaka bazwi cyane bavuga ururimi rw'ikizuru, aho navuga ngo nibwo baje kubamenyekana, cyangwa se baje kuba nabo babashyira ku ma screen, ubwo bagiye babereka uburyo isi yo hanze imeze. So rero gatoya, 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 nyemereraho gatoya, ubundi nze nkwereke ibitari iby'imbwa, papa, nze ubundi tugaruke kuri aba bantu ngo bari tudukwe ndetse na bacabacaba mwakunze kuba mwabona ku ma social media agiye atandukanye, ndetse aho navuga ngo bagiye babashimisha cyane mu buryo bugiye butandukanye. My name is Chaba. Okay. What is my name? My name is Dudukwe. Ah. Ati nk'uko muri kubabona ku ma screen yanyu, cyangwa se nk'uko tubashije kuba twabona ku ma screen yabo, bundi bano bajene cyangwa se bano basanga ubutaka, navuga ngo ni abasanga ubutaka bakunze kuba bashimisha abantu benshi cyane mu mikino igiye itandukanye bagiye babaha, ndetse ni abantu bagiye barangwaho kuba batari bazi. Ibikoresho byo hanze ndetse n'ibintu twebwe twavuga ngo benda nk'abantu dukoresha ngo ibikombe, ngo amasahani, amarinete n'ibindi bintu bigiye bitandukanye, bo ntago baba babizi cyangwa se ntabyo bari bazi. Ariko nibwo haje kuba hagaragara abantu cyangwa se abazungu bagenda kuba babasura, bakabereka imikino igiye itandukanye, bakabakorera ibintu bigiye bitandukanye bijyanye n'isi yo hanze, ariko bitandukanye bo n'ukuntu babayeho cyangwa se mu buryo bwo kubaho bo bahiga cyangwa se barya ibintu navuga ngo bihigiye by'inyamaswa, ndetse banaba n'ahantu mu mashyamba, ntabyo kuvuga ngo benda ngo bari bazi n'isi yo hanze. Se rero ni abantu bagiye bakunda kuba bashimisha abantu benshi cyane. Turimo turavugaho uno munsi ni abasanga ubutaka bo muri South Africa, aho ariko navuga ngo bano bitwa ngo ba Caba Caba na ba Dudukwe n'abanyanyampuni n'abandi bagiye batandukanye, aho navuga ngo ni abantu igihe bagoma papa. Asa rero nawe nimba bano bantu bagukoma, mbwira muri comment ikintu bagukomera, cyangwa se mbwira video yabo waba warabonye ikagukoma, ubundi umbwire muri comment, umbwire ati: "Se Sky Sky, papa wanjye, bano bana cyangwa se bano bantu ngewe barankomye gutya na gutya."